Ibyo se kandi? Twibane. Inde? Inde nawe? Nawe mzee, wareka kwigira gutyo. Inde imbana nawe? Njye nawe? Kabona bikigeze kuba. Mzee, reka ngusezeranye. Tuzanye biki se? Nzagukorera ibyo utigeze ubona ahandi. Usigaye uri Washaka kuwukira ku mutwe, kunzamuka rwampagarara hejuru nta soni ufite? Gusa utahagarara hejuru yawe, hagarara hejuru yande? Ngomba kukugira keza ku buryo uzajya ku ishuri umeze neza, siko bimeze? Siko kamaze kuba gakoma, cahagarara neza, birinda ukandeba imbere n'inyuma. Uzigama wa kagari. Mujye muratembera, umuntu yitambukire. We uza gukinira ahangaha, niba muri mwabonye muza guhagarara mu nzira. Si ubonye hari ntabwo ubonye aho unyura se kandira. Ibi ni ibiki washyize kuri uyu mwana? Ibihe namushyizeho. Utangiye kumwigisha ubushinzi angana uku nguku, utangiye Ubushinzi se kumugira mwigisha inshinzi kuba angana uku. Umwana ndi kumukorera amasuku. Umva rero nkubwire, tubanze twumvikane, ibintu tubivuge tubyumvikaneho, sibyo? Wowe kuba wenda narayobewe ku gishinzi, nkayobera ku gishinzi, ibyo naranabyihanganiye, ariko ibyo ntabwo nabyihanganira. Uyu mwana ujya umureba wireba, uyu mwana niwe utumye uri hano, icyo kintu uri kucyumva? Ndabizi ko ariwe umbesheje hano. None mukoreye iki? Hari icyo mutwaye? Muze, ubwo rero ntare nabasuye. Ni karibu, ni karibu, nta kibazo, urisanga. Ariko buriya muze, reka muze. Iki? Reba nk'ubu ngubu ukuntu nari narikundaniye n'umuhungu wawe. Ibyo ndabyumva. Turakundana, turiga, uzi igihe twari twarahereye dukundana. Byari. Murangije muramunyaka mu Erega mushinga. nawe. Kandi nawe ntabwo yabishakaga. Nawe ikibi cyawe, umuntu aragusobanurira wagira amatwi yawe yavunnye bibi. Njye nakubwiye ngo uriya muhungu wanjye, uriya mugore babana barabyara, nese uri kubana nawe afite umwana? Byose hari ikibazo. Mwagombaga kureka akabana n'umugore akunda, hanyuma nyine tukabana twebwe, uwo mukobwa akazajya amufasha, akamuha indezo. Oya Byaba mbese ubwa mbere se? Byagaragara gute? Reka, ntabwo byagaragara neza no mu gihe cy'Ikinyarwanda, ibyo ntabwo babyemera. Ni ukuri ntabwo Vuga ngo byiza nimba kandi umuntu mwarambabaje. barabyaranye, umuntu nimba barabyaranye bagomba no kubana. Amukore cyangwa se abireke, ariko bagomba kubana kuko abagize uti bafitanye iki? Umwana. Humura, Uzi ko wowe- ndananiwe kwiyakira no gukunda undi musore byanze. Uriya ni umusore wenyine ko wumva wowe ihangane, sibyo? Sibyo? Cyangwa uzajye kwa Pierre, naho sinubonye bafite uduhungu tw'utugerigeri dushoboye natwo, ntabwo se mwa Gusa muze, wagiye ureka kumbwira gutyo kwa Pierre, kwande ndabakunda. Njye nari narakunze Rero. Kavuna cyane. Nakubwiye manza amatwi Kavuna yawe we, warayavuniyemo ibiti. Kavuna, Kavuna. Nyine ihangane, sibyo? Ihangane mwana wanjye, kuko uzashaka undi musore mukundana uzakunda kurusha uko wakunze uriya muhungu wawe. Mwihangane. Ihangane, wihangane. Ariko muzereka nkubaze. Reba umugore wawe mwabanye mukunda. Guke. Kariza, ugiye kwa kaka, sibwo? Ngaho basha usanga kaka. Byarutwa rwose ukaba uri kumwe na kaka kugira ube uri kumwe n'ino nshinzi. Ngo nguki? Mbakubwira rero, mvuga nkubwira wa mugabo we. Twumvikane. Urumva? Twumvikane. Wanjoze kenshi. Ariko usigaye ushaka kunzamukana. Wagira nte? Uhagaze, ariko noneho narumiwe, mva hejuru, shinguka hejuru. Nkuve hejuru? Ngo nkuve hejuru? Umugore, uzi ko ushobora kuzansuzugura njyewe? Nta muntu n'umwe wo mu isi nzagirira impuhwe. Nahisemo kuba inshuti n'inzoka kuko niyo tunganya uburyarya. Nzabihimuraho ubuhemu mwangiriye, ubugome mwangiriye, ukuntu mwandishije umutima. Usigaye ushaka kunzamuka ukagira Ngo nkakuzamuka. Washaka kuwukira ku mutwe, kunzamuka rwampagarara hejuru nta soni ufite? Gusa utahagarara hejuru yawe, hagarara hejuru yande? Muri make Noneho- ndaciriritse, ndakantu k'amafuti, umuntu wese Cyane. yahagarara Rwose. hejuru. Cyane. Kubera ko njyewe Ntabwo uhagarara hejuru Ariko kuko reka ufite nkubwire. uburenganzira bwabyo. Sawa, ibi ngibi uri kujya kwinginga mu rugo ngo ni ukuri kw'Imana, mumbabarire, muduhuze, mubare ukuntu mwaduhuza, ibyo bintu wari kubyivugishwa. Umaze kubona ugeze mu rugo utangiye kwigira umuntu w'injege, warahagaze, warashinze ijosi, wararishinze pe, uri kumva ushaka kuzankubita. Ngomba Ushaka kurishinga kuzankubita. kuko ndi mu rwanjye. Unarebye nabi nanagukubita, of course. Wanakubita. Nanagukubita we. Kwanza ibeshe tujye mu nzi. Ari we. Ibeshye. Inshinzi ubundi ubu ngubu nayo najyaga he? Utwana twari twiza sha. Najyaga he? Twari twiza, dufite amataye. Utazuzanye ntawe Tudacecuye, tudashaje. Oya, ntawe turebaga, ntawe turebaga turiya twana. Umva ibintu. Usigaye ushaka kuzanzamukana. Bakubwire. Nzamukana. Ubeshe unkoreho. Biturushye. Ibeshe. Nzagukubita Ibeshe. urushyi rumwe uhite nguhuza. Umugore we Ariko mwabanye. byageze igihe ndamukunda, byageze igihe ndamukunda. Ntabwo uzi ukuntu urukundo rumera. Reba aka kanya uramukunda, ibaze bakwatse umugore wawe. Nyine byambabaza nanone nyine, ako kantu nyine ko kumunyaka byambabaza. Ngaho nawe utekereza, noneho bamukwatse wababara, noneho ibaze ngewe wamwatse, twarakundanaga None se, imyaka yose twamaranye. nawe nakubwiye ngo- Wibaze uti ubu ngubu Njye ntabwo nari byameze kwemera ko mubana, ntabwo nari nemera ko mubana kandi yarabyaranye n'uriya mukobwa. Bagomba kuba no kuko babyaranye. Ikimba ari wo mwabyaranye, wewe mwabyaranye, wowe nari kubyemera, ariko ko yabyaranye n'uriya ntabwo nari kwemera ko mubana. Ahubwo agomba kujya kure uriya mwana gutyo. Rega namwe turabazi, muvuga uti ngo murabemera kubera bafite abana. Nyuma yaho impinduka ntabwo tuba muzi ngo ziturukanye. Uzi ko usanga umwana uramutoteje, umwana umubwira nabi, umwana wamukanka ufite icyo wowe ushaka umaze kukibona. Rero ihanganisha umutima hamwe, wowe uzabona abandi basore barenze uriya wanjye. Ariko muzereka mubwire, none se muzere, wenda nubwo nifashe kuriya, ariko wenda bikanga, tugakundana bikanga, oya burasoma nareba. Ntabwo uramwabona. Bikanga byagenze gutyo, ariko muzere ntakubeshe. Ushatse kuvuga iki? Numva uri guca mu ruzitiro, uri guca hirya no hino. Ushatse kuvuga ni iki? Ushaka kugira ngo nkuzingazingira hano hasi baza gutoragura umurambo, nicyo kintu ushaka? Uzingazinga njyewe? Wowe. Wowe. Nkwereke uko nteye nkwe. Oya, kamubwire. Ntukandebe gutya. Ubushyano ufite, Ntukandebe gutya. ubushinzi Kugira ngo ufite, ntanagukubita nakuzingazinga. Ubushyomotsi ufite Soni. bwonyine buzakwizingazingira, bukwigirira aho hasi. Sawa, nta kibazo. Njye ikintu nkubwiye, Ngo nta kibazo. umwana wanjye uzamurebe, wirebe ubushinzi n'ubushyano. Umwana wawe njye nawe ninde? Uwo ari wowe ari Ubugire ku giti nanjye cyawe, wagiye nugera ku kugise mwana ninde? wanjye. Mwana wawe uzi naramukubyaranye nande? Mbese uriya mwana kuyura ukubwa ni uwawe, n'uwawe uziranda narayitewe nawe, wenda si uwawe. Yewe, ahubwo se wowe waba ufite amakuru ko nubwo wenda yagukuriyemo akakuvukiramo nta na 0% yawe afite? Icyo kintu waba ukizi neza? Ushatse kuvuga Umwana ngo ni iki? uwa se, Ushatse umwana ni kuvuga uwa ngo se, iki? we nta kintu umaze. Ushatse kumbwira ngo Uri iki? ubusa, uri Njye ubusa. ntukajye urambwira gutya iryo jambo iyo urivuze amano. Ujye ubimenya buri gihe. Umva. Nujya kunyishongora umenye ngo umwana ni uwanjye, n'impamvu wowe uri hano. Umvisha mbesire we w'amafuti. Ushatse kuvuga ko umwana ari utumye mba hano? Makako. Umwana niwe utumye mba hano. Uyu mugabo ko ntacu tuzahangana ntacu. Muzehe, ni uko byagenze, ariko muzehe hari ikintu nashaka kukubwira. Iki se mwana wanjye noneho? Muzehe. Ibyo wambwiye byinshi, ibyo byo ugiye kumbwira ni ibiki? Bwira. Nyine nubwo wenda byagenze gutya, ariko nakubeshe pe, umuryango wanyu narawukunze. Natwe turagukunda. Nuko Nubwo wenda murangije ntabwo turawukunda, munyaka umugabo ntabwo wanjye. Ariko reka nkubwire muzehe, kuri wowe n'ubyumva. Ibiki ndi kumva? Nyine mbwira numve. Umva, uzi ukuntu nzitwara neza. Ariko n'ubundi witwara neza. Muzehe nyine. Nyine mbwira. Nyine Nyine. narabakunze, sinkubwira ko nabakunze. Nyine natwe nakubwiye, natwe twaragukunze. Ese turakwanga? Aho turagukunda. None se muzehe, nta kuntu wagira ko n'ubundi abasore b'iyi minsi ntazi uko bameze? Nagira ute se kandi? Tukibanira. Inde? Njye Inde nawe? nawe muzehe, wareka kugira gutyo. Inde imbana nawe? Njye nawe kabara bikigeze kuba. Muzehe, reka ngusezeranye. Sezeranye ibiki se? Nzagukorera ibyo utigeze ubona ahandi. Tugiye he? Tugiye kwahira. Mana, ubu kera abagore barahiraga, ariko ko mana. Reba ubu cyatwa cyanze kwa iriya ziriya ngurube ngo mpaka ngo ngiyeyo, ariko mwihorere, mwihorere mwana. Ubu ntitwakagombye kuba turi mu rugo turi gutunganya ibyo mu rugo. Ubu ngubu ngo ziriya ngurube ngo nintazahira ngo ziburare, kandi ubu ngubu nizigurishwa azasanga kiri kurekereza urunwa ngo kigiye kunywa byeri. Mwana, ariko nanone tuzahangana, ye tuzanahangana. Papa, amubwire rero. Bwambwira numve. Wowe Imana. Bwira nyine. Utazajya ubona wenda nje nirirwa meze uko nguko, nabaye nk'umusazi, nabaye nk'igisare ahantu hose, no kugenda nkanuye amaso abantu bakareba ko ese ni wowe twari tuzi. Gutesha umugore umutwe. Narananutse, nabaye agakara, napfuye nabi. Wajya utuza ukajya gutesha uriya mugore wawe umutwe se? Mutesha umutwe nkananuka? None? Mutesha umutwe nkasa nabi? Ujya gutaha ugahita utekereza urugo ukuntu ujya gutesha umugore umutwe, umwana umutwe. Oya, reka nkubwire ikintu cyiza. Ntibaryama, ntibagira uti. Njyewe reka nkubwire, kugira ngo nzasare nyine mbe igisare ku musozi. N'ibyo barya barya umutima utari hamwe kubera wowe. Oya, njye reka nkubwire ikintu gishoboka. Uriya mugore ngiye kumuzana hano. Maze? Umutungane na mama. Uwanjye se? Umutungane na mama. Ubundi ubwatsi bw'iri zuba bwo barapfa kuboneka. Ushobora wicaye aho ngaho mbe ndahira, ndaje, sibyo? Uba wicaye aho mbe ndahira. Kangaza kuba mu rugo rwanjye. None nanjye ko ntamushoboye, ko ananiye, ko ari kuntesha umutwe, ko yansajije? Urakoze kumbwira ngo arakunaniye. Arananiye. Kuki wemeye kumujya mu maguru mukabyarana umwana? Njyewe narakubwiye data, ndakubwira ngo Subiza ikibazo kimwe. Narakubwiye ngo iri shyano nubwo twabyaranye ntabwo mukunda. Uriya ni umugore, amaze kuba umugore. Aha, urakoze cyane. Urangije. Ntabwo umukunda. Cecekere, ceceka aho ngaho. Ntabwo nigeze mukunda, ntabwo nigeze mukunda. Niba utamukunda, kuki winjiye mu maguru yo kumubyaza muri uriya mwana w'umukobwa? Papa, nawe uri mukuru, urabizi nyine, urubyiruko nawe urabizi, amaraso ashyushye nyine ya gisore, nubwo habayemo akantu ko ni igicucu kitazi no kwibarira, kitazi no kwibarira. Ngenda banza ndakibaza nti: "Ibi bintu ntabwo birazana ingaruka?" Reka nkubwire. Kirambwira ngo Reka amatwi. ngo iminsi yacyo ngo kirayizi, kiba kirasamye. Urabizi twagerageje kuyikura n'icyo utazi. Yewe, ntega amatwi nyumva. Weho ndi Urabizi. Ntega amatwi nyumva. Kuramo, tugerageza gukuramo inshuro nyinshi biranga. Niba iki gikorwa cy'igicucu bakagiha imiti, bakagiha imiti ngo gikuremo, kikayinywa nabi, kikayinywa nabi. Yarashaka umwana. Ubuzima nifitiye amahoro. Iyo uzi ko ufite amahoro, ntiwari kumujya mu maguru. Nibyo nyine, nta keza kabyo, ariko nawe umenye ngo ngewe Umujya mu maguru. Umwana wanjye nakura. Ugerekaho ko Uretse. arya ibiryo adatekanye, aba ajya kuryama adatekanye, buri uko utaje. Ni amahoro muzagira. Ndamwanga n'umutima wanjye wose. Reka nkubwire, sibyo? Reka nkubwire kandi untege amatwi. Icyo kintu namufata nkamuhekenya, nkamukanja, izina ry'Imana iriya muzaza mugasanga ni intumbi gusa, cyangwa njyewe nkabaye ko nabonye nawe ari umushaburirira, ko azi ko asigaye nzamuka nawe akazamuka, ko asigaye atera iby'inyuma bitatu. Nuko ugenda uri kumutesha umutwe, kurya ntabwo akirya neza, ntabwo akiryama, urataha ibintu byose Okay, sawa. hasi. Ndi kumva utiteguye kunyumva, sibyo? Hejuru yo Genda kunshakisha umugore, wihanganire ibirabyo. Kumushakisha yaramaze kuba umugore. Si wowe umugize umugore se? Sawa, mukanshwanisha n'abantu bazima nari nikundira, twari tumenyeranye, twari tuziranye. It's okay, sawa. Wari kugumana nabo bazima, uri ukareka kumujya mu Umbwirire mama maguru. Ngo. Kuki uriya ugiye mu maguru, umujye mu maguru utamukunda se? Ayo maguru ntabwo macaka kuyumva, sinshaka no Nanjye kuzayasubiramo. nzayakumvisha Nashaka paka. azayashyiremo Paka amabuye burundu cyangwa ashyiremo ushyiremo umutwe wawe. Ntabwo ngiye ngikeneye kubyumva ibyo bintu, sibyo? Ni ukunkomeretsa ubwo ngubwo, ni ukungambanira, ni Wahize ukaza uri gusakuza ngo umugore, ngo umugore, wenda n'umugore ari ahari kurengana Papa. ari wowe kibazo. Birasa naho nakunaniye, nta kibazo. Umbwirire mama. Kangahe? Umbwirire mama ngo umukazana we, ngo hagati y'umukazana we n'umuhungu we, ngo kimwe muri cyo ngo kizagira gutya gikuremo ikindi. It's okay. Ushatse kuvuga iki? Uti kimwe kirakuramo Nyine ikindi. ushatse kuvuga iki? Eh? Ntangiye inzira yanjye njyenyine, ngiye kubateza mu mwiryane mutazigera mukira, muzicuza icyatumye mumbyara, kuko n'ubundi ntimwabishakaga. Kari wubatse. Ndishima nuko papa na mama bicaye. Wifuza ubukwe bwiza bugezweho kandi butazibagirana? Igisubizo nta kindi, ni Ireme Decor. Dukorera hano imbere y'amarembo ya gare ya Musanze, imbere y'abamotari, ni mu nyubako igeretse, dukorera muri floor ya kabiri. Bimwe mu bikorwa dukora birimo kwambika abageni neza kandi kinyamwuga, dekorasiyo zigezweho kandi zikurura amaso, keke z'abageni zaba intoya ndetse mu byiciro bitandukanye. Tuguha serivisi nziza ku giciro cyiza kiri hasi, tukagutegurira umunsi wawe w'ibyishimo mu buryo budasanzwe. Twambika abageni ndetse n'izindi ngeri z'abantu benshi batandukanye bifuje gukorana natwe. Udusanga imikenyero myiza kandi igezweho, modeli nshyashya ya keke ndetse n'amakoti atandukanye agezweho ya gisirimu ku bagabo ndetse n'abasore bifuza gukora ubukwe ndetse n'abandi basanzwe. Ntukongere guhangayika kubera ko Ireme Decor yaje nk'igisubizo kuri bose, cyane ko ihari kugira ngo igufashe gukora ubukwe bw'inzozi zawe. Si n'ibyo gusa kandi, kubera ko iyo uhisemo Ireme Decor ntabwo ari bo uba uhisemo, ahubwo uba uhisemo ubwiza, isuku n'imiterere cyangwa se modeli zigezweho, serivisi nziza kandi yizewe, ndetse no guhabwa agaciro nk'umukiriya. Umunsi w'ubukwe bwawe tuwugira uw'agatangaza. Nongere mbibutse, uramutse udukeneye wadusanga imbere y'amarembo ya gare ya Musanze, ni mu nyubako ifite koridoro, turi muri floor ya kabiri, cyangwa se ku bindi bisobanuro ukaduhamagara kuri izi nimero ubona imbere kuri écran yawe. Hamwe na Ireme Decor tandukana no guhangayika wibaza aho ukura imyambaro ndetse n'ibindi bikoresho byose bikenewe by'ubukwe.